Umuntu w'Imana amwitegeye akiri kure, Umuntu w'Imana amwitegeye akiri kure, abwira umugaragu we Gehazi ati: Abwira umugaragu we Gihazi ati: Nguriya wa Mushunemikazi. Nguriya wa Mushunemukazi. 27. 27. Ageze kuri uwo muntu w'Imana, Ageze kuri uwo muntu w'Imana, aho yari ari ku musozi, aho yari ari ku musozi, amufata ku birenge. Gehazi aramwegera ngo amusunike, ariko umuntu w'Imana aravuga ati: Mureke, afite agahinda mu mutima, kandi Uwiteka yabimpishe, ntiyabimbwiye. Komeze. Mwamukurikiye ko ariko yasomye mugacwamo? Oya, siko yasomye, yasimbye, kandi gaho yasimbiye simpasobanura. None kubera iki yasimbye ntimwamugarura? Oya, ntitwabivuganye. Namubwiye ngo asome 25 b na 26, arekeraho. Asimbye 26, ategeye kuri 27. Nagize ngo Urahasobanura, ndakubwiye. Ngaho subiramo. Nogerageza gatoya. Umuntu w'Imana amwitegeye akiri kure, Umuntu w'Imana amwitegeye akiri kure, abwira umugaragu we Gehazi ati: Abwira umugaragu we Gihazi ati: Nguriya wa Mushunemikazi. Nguriye wa Mushunemukazi. Ndakwinginze, irukanka uhure muhure. Ndakwinginze, irukanke muhure. Umubaze uti: Umubaze uti: Ni amahoro? Ni amahoro? N'umugabo wawe araho? N'umugabo wawe araho? N'umwana wawe? N'umwana wawe? Umugore aramusubiza ati: Uwo mugore aramusubiza ati: Ni amahoro. Ni amahoro. Amen. Amen. Uzi uvuga ngo amen. Bwana asifiwe. Muzamure amaboko dutere haleluya, haleluya. Musubire muzamure amaboko dutere haleluya. Noneho nasanze kuri iyi si turakeneraniye twese, siko yeme? Kandi kibabwira kuko kuri iyi si dukeneraniye ni uko iyo umuntu ageze hano ku gatuti, azavuga ngo tuzamure amaboko, siko muzamubona? Nawe ngo tutazuzamura, azagera hano ngo nimufashe tuzamure amaboko. Nawe rero nimba ushaka kuko tuza kugufasha uyazamure, reka ndeke kuma kureba mu ifaranga, nawe uyazamure. Ninkubwira ngo uyazamure, kuko mu kandi kanya uragera hano nico tubwira twokureka wo kwa mujwigira ukavuga ngo abantu bakwanze. Rero muje kumfasha tuzamure amaboko dutere haleluya. Sema uku nkaje waje hano ko muranga kuzamura amaboko, twatonganye mu gacwa ku izina rya Yesu n'iry'umwana. Haleluya, haleluya! Amen. Haleluya! Hallelujah. He! Amen. He! He! Haleluya, amen. Tugiye kuganira aya magambo tuvuye gusoma. Umutwe w'ijambo tuvugana ni ijambo rivuga ngo ni amahoro. Tubazanye iryo jambo: ni amahoro mu rugo? Umugabo ni amahoro wa mubyeyi we? Umwana ameze neza? Bisho, umugore ni amahoro? Umwana ni amahoro? Itorero ni amahoro? Mu gipasiteri ibintu biri Bwana asifiwe. Ni amahoro mu rugo? Umugore ni amahoro? Umwana ameze neza? Uyu mugabo avuze neza. Bwana asifiwe. Aya makuru tuvuye gusoma ni ikiganiro cya Elisa yakoranye n'umugore w'Umushunemukazi. Uhereye ku gice cya 4, Elisa ngo yahora atambuka muri uwo mudugudu agenda. Bukeye uyu mudamu ngo amubonye, abona ni umukozi w'Imana wahamagawe, abona ni umugabo wuzuye umwuka wera w'Imana. Sifa kwa Mungu. Ngo arangize abwira umugabo we, kuko yari afite umugabo, kandi Bibiliya ntijya ivuga izina ry'umugabo wiwe, ariko ivuga kuko yari afite umugabo. Kandi Bibiliya ivuga kuko uyu mudamu yari umudamu w'umukire wari ufite amakuta menshi. Ngo arangize abwira umugabo, aramubwira ngo nabonye uyu mugabo, mubonamo umukozi ko ari umukozi w'Imana, mubona ko ari umukirisitu. Mubona ko yuzuye Umwuka Wera w'Imana. Ati: "None ga ndagusaba ureke tumwubakire icumba hano muri iyi nzu yacu, nazoza aca hano aje gufungura, aza anaruhuka aryame." Umugabo ngo aramubwira ngo: "Ni amahoro, ngwino twubake inzu." Kandi murabizi kuko abagore bataza bubaka, haza hubaka abagabo. Umugabo aragenda atutira ibiti, azingazinga akazu k'umukozi w'Imana. Sifa kamuha. Ngo amara kukazingazinga, umugore aramubwira ngo: "Sitoshe, ugende ku bantu baza bakora utumeza, ushyiremo n'akameza. Numara ugende ugure n'itara urizane, ugure n'ibitoro urizane, ushyiremo n'urutanga." Amashanyarazi akaba yarataza mu gacwa. Umugabo aragenda, aravuga ngo: "Ndabikora." Tuzamura amaboko, dutere haleluya, haleluya. Ngo arangize kubikora, Bibiliya iravuga ngo uwo mugabo ntiyaharaye rimwe cyangwa kabiri, ngo yakomeje kuwaca. Bukeye ngo umunsi umwe abwira umugaragu wa Gihazi, aramubwira ngo: "Si uyu mugore watugiriye neza iyi minsi yose, si la mari de safari de goro de bar, turamugirira gute?" Sifa kamuha. Gihazi aramubwira ngo: "Mubwira se hano." Gihazi aragenda, aramubwira ngo: "Ngwino hano." Ngo amaze gushika, amubwira amagambo abiri, aramubwira ngo: "Wa mudamu, bivanye n'ukuntu watugiriye neza ukatwitaho, urashaka kumenyekana hano muri karitsiye? Urashaka kumenyekana ku mukuru w'ingabo wamuzeye?" Aramubwira ngo: "Yayi." Sifa kamu. Ntushaka kumenyekana no kwa perezida, ntushaka kumenyekana. Aramubwira ngo: "Ndifuza kwibera gusa mu bacu." Ngo asubirayo. Elisa biramucanga, aravuga atari uyu mugore ndi kumubwira ngo amenyekane, ariko muzi kumenyekana mo gacwamo ku mukuru w'igihugu no ku mukuru w'ingabo, ukaza winjira nta audience, ukaza ugenda isaha ushaka kwinjiraho. Bwana sifiwe. Gihazi aramubwira ngo: "Nyamara uyu mudamu naramwitegereje, naramubonye ngo mukubite muri réforme des avoirs, sanga ntagira umwana w'umuhungu." Elisa aramubwira ngo: "Mubwire ngo aze hano." Araza, ngo amare gushika, Bwana sifiwe, nza ntekereza kuko none yoba yaramukozeho, ariko siko biri ivuga. Bwana sifiwe. Ariko niko nza ntekereza kuko hari amagambo uje uvuga, ukaza ushaka kuyabwira umuntu kugira ngo aremere, ukaza umubwira uko umukoraho gutya, ukaza umubwira ngo: "Kurumva mucungaje, wihangane ngukoreho, nimba tunabyaranye mu buryo bw'umwuka, wihangane." Sifa kwa Mungu. Bwana sifiwe. Reka nkore kuri bishop. Hari abantu nza nkoraho iwacu ngo reka dukoraho. Murarwaye, mureke tuba twokoraho. Tuzamura amaboko, dutera haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Bibiliya irambwira ngo Pawulo umunsi umwe ngo yageze i Efeso, ngo asanga abagabo bagana nka 12. Bwana sifiwe. Impamvu nari mbabwiye gukora ku bantu, ngo arabaza ngo: "Se mwa bagabo mwe, ngo se mwakiriye Umwuka Wera mukibatizwa?" Baramubwira ngo: "Amakuru y'umwuka safari, amakuru y'umwuka ngaho tuyumve, ntayo tuzi." Arabaza ngo: "Se none mwabatijwe mubatizo ki, mwa bagabo mwe?" Baramubwira ngo: "Twabatije umubatizo wa Yohana." Bwana sifiwe. Ngo barambikaho ibiganza, ngo buzura Umwuka Wera, ngo bavuga ku ndimi. Tuzamura amaboko, haleluya. Ngo arangize, Elisa ngo aramubwira ngo: "Ugiye kuzobyara igihe nk'iki, uzobyara umwana w'umuhungu." Ngo aramubwira ngo: Waretse kuntera agahinda, ko n'ubundi nari nsanzwe mbabaye, waretse gusura kandi kuntoneka?" Bwana sifiwe. Elisa ngo aragenda, iminsi ngo ishize, wa mugore ngo aratwita, ngo arabyara, ngo arangize. Sifa kwa Mungu. Ngo aramurangiza. Imana iziturangiza mwa babyeyi, ni ukuri kw'Imana. Iyo tugiye tuyisanga iziturangiza, tutaraho tuvuga ngo aramurangiza, kandi hari kwaca abantu benshi bari kuhagenda ku ndogobe. Ariko ngo arabwira Gihazi, aramubwira ngo: "Ndamurangije wa mugore w'Umushunemukazi." Tuza dukwegana, ni ukuri kw'Imana. Mwabayumbe, niko bija bimera. Ngo aramurangiza, ngo aravuga ngo: "Nkure wa mugore w'Umushunemukazi." Ngo amara amubwira aya magambo, aramubwira ngo: "Ugende umubaze." Bwana asifiwe. Mu kinyabupfura, nubwo kitanditse muri Bibiliya, ariko yarashitse arabanza aramusuhuza, arabanza aramuramutsa. Ngo ariko aje avuga, aza kuvuga amagambo yatekerewe na shebuja. Aramubwira ngo: "Ese umubaze ngo: ese ni amahoro, ni amahoro?" Ijambo rya kabiri, umubaze ngo: "Ese umugabo wawe ni amahoro?" Ijambo rya gatatu, umubwire ngo: "Ese umwana wawe ni amahoro?" Sifa kwa Mungu. Hallelujah. Tuzamura amahoro. Haleluya! Ni amahoro wa mubyeyi we? Umugabo wawe ni amahoro? Umwana ni amahoro? Uyu mugore ni igitangaza. Abwira Gehazi, aramubwira ngo ni amahoro, umugabo ni amahoro, eh? Roke, umwana ni amahoro. Sifa kwa Mungu. Hallelujah. N'umugabo waje nasize ameze neza, ariko hariho nshaka kugera. Ndashaka kuja kubonana n'umukozi w'Imana. Sifa kwa Mungu. Hari icyo nshaka, ndashaka kuja kubonana na databuja, niwe wampaye isezerano. Nubwo mwagendanye, mwakaza musangira imitsima, wari protocole wiwe, ariko nkeneye, ndashaka kugera neza neza aho nja kuvugana na Yesu. Niwe nshaka kugera. Tuzamura amaboko. Haleluya! Wa mudamu ngo aracyatambuka, niho uyu mugabo yari atangiye gusoma. Bwana sibiwe. Ngo aracyaja gukera kuri Elisa, Gehazi iti: "Stop." Ahandi yaza havogerwa, hagarara. Ngo ashaka kuja kumufata gupfukama. Elisa abwira Gehazi ijambo, aramubwira ngo: "Mureke, namubonye, afite agahinda, afite agahinda kari ku mutima. Nubwo Imana yabimpishe, ntiyabinsobanurira, ariko namubonye, afite agahinda, afite umubabaro. Nubwo Imana itabimpishuriye, ariko afite umubabaro." Ndarangije. Ibindi tuzobivuga indi mwaka w'Imana. Ariko ni amahoro, eh? Umugore wawe ameze neza n'umwana? Ni ukuri urabihamya? Tuzamura amaboko yawe. Haleluya! Mu rugo ni amahoro, mu itorero ni amahoro. Imana ibafashe kandi baganze. Amen.